Ariko Kevin nkawe wenda dispose bakubwiye ngo urayigumamo cyangwa se bakakugisha inama nk'umuntu wo ku ruhande kugira ngo iyi sezon mbi Rayon Sports igize itazongera wabagiriye ihe nawe nk'ubuyobozi ya burya buri football se bagushora urashora kugira ngo ubuke ndabwo ko mwakuta muri recruitment azagerageze barebe abazijya recruitment bashinzwe recruitment cyangwa azi by'umupira kugira ngo tubashe kurokreta neza kugira ngo ibyabaye uno mwaka tuzongera mwaka uta ngo kuganje ababije babirimo babonye isomo tubonye isomo uno mwaka utanizera kubizagenda neza wemeranye ko flop zari nyinshi muri mwaka kubakinye ahanini baje muri retour n'abandi benshi bagiye bibeshywaho ya iyo equipe itakaje bakinye mu gati muri sezo biragorana kuko abenshi abantu bari kuri bench uturutse kuri bench bazugakina ari giye bihugendekera neza ari giye byanga se baturutse kuri bench baje baragira bagiraziza batanga ibyo refi ufite byose ariko nyuma birangiye byanze ariko bavuga ko abasigiye bakoze ibishoboka byose kugira ngo equipe ibone umusaruro imbaraga zabo ni hano zigarukiye hari bivugwa ko no mu kibuga imyanzuro imwe n'imwe y'umutoza technically hari byo yahinduraga mutumva nk'abakinyi bikaza gutyo byo kuranderwa ubutoza hari bitaragenze neza ya mutuza akiza twaramvikanaga nyuma ahindura ibintu turamuganiriza nabwo arabihindura so twaramuganiriza arabihindura yuko mu kubihindura nyine byaduhiriye nko mwabibonye twatakaje match zimwe na zimwe mu gihe cy'amaro turatakaza abana bwo kubwangi na garamu kuse mutoza na bwo effective yacu tari hagije uyu mutugire kuri final y'ikombe cy'amaro uruje inama jiriye meti yakongerwa amasezerano cyangwa haja ku mutoza ya ibyo byo byo mabuke ubuyobozi ubonacho nabivuga abafana agira icyo babwira barababaye abafana ba Rayon Sports bihangane turabatengushye ariko bihangane natwe turababaye nakazi iyo uri mu kazi yigende neza uragerageza gukosora se ubunyagi cyo gukosora gihari ubone kureba umwaka uta kandi na sinakina ababye ndi kuba komeza support ikipe ya Rayon Sports ikipe bakunda umukunzi wa Rayon Sports agomba support ikipe mu bihe bibi no mu bihe byiza so turi mu bihe bibi bakomeza supporting bakomere umwaka uta zaba mwiza hari bivugwa ko Muhajiri na Safe bari mu miryango yinjira mu ikipe ya Rayon Sports wabya kibitukiranye nabo bakiri Nonese zindi kintu muri nationale n'abakinyi beza n'abakinyi ufite bafasha Rayon Sports so ngo nabwo nabivuze abashinzwe recruitment manje barekruta neza mwaka uta uzaba mwaka mwiza kuri Rayon Sports kuko birababaje kubona Rayon Sports imaze nyavuga imyaka 3 cyangwa 4 twari igikombe so ibintu bibabaje so nahacyo gukora n'abayobozi bagakora cyane kugira ngo ibi bintu bihinduke bindi kuri Rayon Sports ikipe y'ibikombe so barekruta neza bavuganye abakinyi beza kandi amwe na amwe ya score Rayon Sports bibashaka gukwikira bakaganira azabona bakinyi beza urakoze cyane Kevin.